Akanzu kamanuka wakivuna umuheto we kirabe. Ndavuye nkubwire njye ku kakaritsiye mbe ndatembera, hanyuma nawe utambike hariya hirya ujye kugira ibyo unyendera hano, uzanye n'icyo gikapu kiri aho ngaho mu nzu. Hano nsigaye nkubwira ibintu ukandebesha ijisho ribi, kandi karaza kukuba mu kinga karaza kuba. Uze nakwitabye. Ubwo ngubwo ngiye kugutuma hano hepfo mu gasantere, urumva? Ujyana unzanira umuceri hano, wenda uzane nk'ikiro nka 7, ariko oya, uzane ikiro 3, wenda muzakijya iminsi 4. Uri kunyumva neza? Nabyumvise muze, ariko reka ngende, ufite amagambo menshi. Nyaruka, nyaruka, nuza kuni umva, uretse garuka, garuka, garuka hano, garuka hano. Ntabwo nshaka kuza kuri buze kugira ibintu byo kugenda urebaguzwa abakobwa bose beza bo mu gihugu. Ntabwo ibyo ntibishaka. Iminota 30 uze kubungeza. Ndaje sha, ndaje. Ngaho nyaruka. Babawe nabaho, uzi ko mu Rwanda atabona abakobwa bameze kuriya sha, wagira ngo ni umuzungu. Wagira ngo bambwiye ati ngo ntazandangarira abakobwa, njye sinkubeshye pe, sinagicaho. Dore ukuntu kiri kugenda we. Umva, umva wowe keza, dore ko hano mara. Ahe, ubuze nka kariya karimo karanshashiriye, kampe kukitaba icyo kambwiye. Udafite mani. Ese mani, kamwibariza, izi ntoki nizo zimpamagaye cyangwa ni wowe umpamagaye? Ndakubwiye ngo mbwira icyo umbwira ntigendere, kuko se mfite umwanya wo kugutaba. Ese mukoko uri kumbwira nabi, watuje nkakubwira ibyo nakubwiye. Aho nagiye mu Rwanda hose niwo mukobwa mbonye mwiza. Ahe, urambwira ngo njye ndi mwiza? Ndi mwiza se ndi uwa nyoko? Uzagende ubibwire nyoko. Dore umukobwa, dore umukobwa! Uzi ko wagira ngo ndi kumira amazi? Niba ko nigeze nkabona iwe, ntabwo arancika pe, ancika urabona nabona adafite ubwenge. Mva mukobwa, aka kazu wowe hano umubwire, weho banguka. Bimeze bite mani? Meze neza. Ubusanzwe se usanzwe umbaza uko meze? Neza chérie, nako muko, ako kazu wakica hano nkakubwira gatoya. Kose muhungu kazungu, waneruye kazungu kuva ryari kugeza ryari? Kazungu zinda mu ziko, uri wakicarira ikigabo, uri kujya kumbwira ngo nicare aha ngaha. Urareba njye nakigero nawe uresha ubusore bw'ino ngiyo, ahari wagakubita neza ariko kabyemera ko kameze. Ahe. Dore umwana uhiye, dore umwana uhiye! Ndi kunontasha izi bintu ndi kubona ni ukwiza. Dore umwana, dore umwana! Kamuhamagare, kamuhamagare rwose. None se muko, niko muko, ese ubwo nanga ariko yumvira waba wemereye yanjye wambaye agapira k'umukara? Garuka hano mubwire, garuka hano ngaha. Ii, garuka, ndagushaka. Reka reka, ubwo nta nubwo uri kumva ibintu mbaga ndi kukubwira. Are you running? Why are you running? Musaza, uranshakaho ibiki? Dore amatayi, dore amatayi! Wabwiye. Yewe data we, yewe data we! Ahe, gira icyo ubwira bati. No. Mbwira cyangwa se umbwire icyente. Uretse nkubwire. Ahubwo ufite inyuma heza, ufite. Nakubwiye ngo mbwira ibyo mbwira. Hari ikindi nkubaje? Wagira byararangiye. Nari kukubwira ngo ufite inyuma heza, gusa nifuje kureba imbere heza. None buri ni kukubwira, Abanyarwanda uko tureba tubaga dukeneye ejo heza, kandi ndebye inyuma ukuntu uteye, nkareba inyuma ukuntu uteye, ubwo iyi nasi nibaje ni uko imbere bimeze, nasanze ufite imbere heza. Ahubwo wanyemerera nkakubwira ikintu kigize mbese umushinga A few udahomba. moments later. Mbwira ibintu washakiraga, ubundi wigende no gukoresha umwanya wanjye w'ubusa. Uri kubona njye mfite gahunda yo kwigwa, ndagutaho umwanya wanjye. Umwanya wo kubona aho wawubona, natwe utanayeho umwanya wanahamase, naho ubundi ni mwiza rwose pe. Hanyuma rero nari nahembwe uno munsi nahembwe, mfite udufaranga, sibyo? Ubwo nta kuntu twanyura gutya nkabanza nkagira, hanyuma nakugurira nk'agacupa ka 500. Urabyemeye? Urabona ari haraguru ahagana ku muhanda hari akantu gatenga agasheke, nta kuntu umuntu se Ese yaka. Witinda cyane, bivane mu magambo ushire mu. Ubwo twagiye. Twagiye. Mama we. Reka nkwereke, urabona hano hepfo, hano mu gisheke hari ukuntu haba hameze neza n'abantu batubona. Reka dukatemo tubanze tujye. Nakubwiye ngo gira vuba. Warangiza tubyemere. Gira vuba nyine tujye. Cyangwa ubitamo ingofero njya kukuvunira umuheto, amafaranga ndayafite. Nta kibazo. Hindukira nkwereke. Bakutanjanira ubusa, tugende. Oya, amafaranga azi ko ngafite, zana akaboko ngutane. Twagiye, tugende neza nyine, tugende nyine. Mbere ko Imana uri mwiza. Tugende. Uretse gato. Zana ikigofero nyigutwaza. Iyi shintwazi. Twagiye rero. Ujyana kwintwaza intoki. Rero Kirobe, ibyo nakubwiraga, wabonye akana kangezeho mu kanya ati wabyihoreye twakane ibintu kankoreye ngo ndi mubi mwa. Uri mubi? Sha byihorere man, ariko man mbere hano akantu rero nataye akandobo. Paka twihute, umusaza atazawukura amajwi mwana. Tugende man. Ulinzi manze nkubise mu kino gikoti, ariko sha nubwo bushaka bukingenza agatwi. Ese wakambaye neza. Niki kwandi kumva nutakambara buriya. Kwambara aho kambara imihomo. Kanamba. Ariko Kirobe, siko ntabwo ndi kumushyira amakenga. Ese man, wacecetse, kari agasaza karanyobeye. Ahubwo kamubwire batubahamagare batubwire ibyo bari barimo, niko muzehe tubahagarare ngo tubabwire. Noneho baramvunira umuheto gusa nimba bambonye koko nyagasani. Ariko se wacu ubundi ni ibiki byanjye komeye tuyombera bite? Ariko muzehe, reba n'uyu mukobwa wagira ngo sinzi. Utanzura. Ariko se shaka mubaze, ubundi uri kutubanja iki? Bite byawe? Epfo muvuye kugira iki? Muceke bashamba hasi ibintu mwigize vese wari wantumye simwe mudutwara n'ibyukishara ukuntu. Ahubwo se umuceri wanjye wawubonye wacana? Umuceri wawubonye? Ceceka man, nubwire man, nubwo uri papa, ariko ni ikintu cy'ingenzi, turataha mujyana muri. Ko byagenze gute? Byagenze gute? Byagenze gute? Shalom man, shaviyeme. Hakurya hari ibindi bintu. Yewe, urabona ubwo ngubwo uyu mukobwa nari ndi kuva pfira mu kabande, sinzi ukuntu dukubitanye arimo azamuka imbere yanjye, naho ubundi nta bisanzwe da, nta bisanzwe bana banjye. Uvugishije ukuri ko twagize. Papa Kirobe, ntabwo ndi kubyumva neza, umukandara ko gufunguye byagenze. None si ibyo umukandara, ubwo ni madamu yibagiwe kumbwira ngo ngufunge, cya gikecuru nacyo wagira Why are you ngo. running? Kama nongere fe bitarenze uno munsi njye kujya mbwira me no mutaracisha. Ariko mwa bana mwe rero muramenye, kandi ubwo ndagiye mutaza muraneka muva muko katugire tuzamuke, ariko ubundi mujya muramenya ngo nta mwana ucyaravuka umugani ntibyawuciye se, aho abana beza ni ab'abagabo nkatwe dufite amafaranga.